Mwiriwe neza mwese mukomeje gukurikirana amakuru ndetse n'ibiganiro bya Free Farm TV. Reka twizere ko aho muri wose mumeze neza. Inkuru idashimishije tugezeho uyu munsi ni impanuka y'imodoka yabereye mu karere ka Nyamasheke. Umushoferi wari uyitwaye akaba yasasiga ubuzima, babiri bari kumwe bakaba bakomeretse bikomeye. Mukomeze mudushyigikiremo kandi like na subscribe, Imana ibahe umugisha. Imodoka yari ipakiye indagara izikuye mu karere ka Kayonza yakoze impanuka ubwo yari igeze mu karere ka Nyamasheke igana i Rusizi. Umushoferi wari uyitwaye yahise asiga ubuzima, abandi babiri bari kumwe barakomereka bikomeye. Iyi mpanuka yabereye mu murenge wa Bushekeri ahagana saa saba z'amanywa yo kuri uyu wa kane tariki ya 22 Nyakanga 2021. Ni Fuso yari ifite ibirango byo muri Uganda. Umushoferi wahitanwe n'iyi mpanuka yitwaga Mugerwa Saidi, mu gihe abakomeretse barimo uwitwa Nsabimana Aimable na Musabyimana Theoneste. Meya w'Akarere ka Nyamasheke Mukamasaba Poloni yabwigiye ko iyi Fuso yataye umuhanda ugwa muri metero 50. Ati imodoka yari ivuye Kayonza igeze i Nyamasheke yerekeza i Rusizi nibwo yakoze impanuka igeze mu gasantere ka Gisakura ukiva muri Nyungwe. Umushoferi yahise apfa, abandi babiri bari kumwe barakomereka bikomeye. Abakomeretse ngo bajyanywe ku kigo nderabuzima cya Gisakura, ariko bidatinze boherezwa ku bitaro bya Bushenge bitewe n'uko bari bakomeretse bikomeye. Uyu mushoferi witahiye, Imana imwakire mu bayo, kandi n'aba bakomeretse Imana ibakize. Murakoze, mukomeze kudushyigikiramo kandi like na subscribe, Imana ibahe umugisha.